Amereza inka ubwatsi, ameza imboga zo kugaburira abantu kugira ngo abakurire umutsima mu butaka. Imana yatanze ku bwinshi ibituma ibiremwa byayo bikomeza kubaho mu munezero. Iyo amategeko yayo ataza kugomerwa, byose bigakorwa mu buryo buhuye n'ubushake bwayo, umuntu yari kugira ubuzima bwiza, amahoro n'umunezero mu mwanya w'amakuba n'ibibi bihoraho. Umva aya magambo: amategeko Imana yashyizeho abaye yubahirijwe, yarinda abantu indwara no gupfa bakenyutse. Inama ku mirire n'ibyo kurya, paji ya 14. Nawe umaze gusobanukirwa akaga n'ingaruka bituruka ku kutirinda, watinya kandi ukagambirira gukosora. Kuko iyo turwaye ahanini biturutse ku burangare bwacu, twikoreza inshuti zacu umutwaro uremereye, kandi natwe tukaremereza imiryango yacu na bagenzi bacu mu buryo budakwiriye. Kandi igihe dupfuye imburagihe tuzize kwica amategeko agenga ibyaremwe, duteza abandi agahinda n'umubabaro. Tuba tugomwe bagenzi bacu ibyo twagombye kubakorera turi bazima. Tuba twambuye abagize umuryango wacu ibyiza n'ubufasha twagombye kubakorera. Ukwiriye kuzirikana ko ubuzima bwiza ni ubutunzi. Ubutunzi dufite bw'igihe gihita, ubu nibwo butunzi buruta ubundi bwose. Turamutse tudafite ubuzima bwiza, gushaka ubukire, kwiga no gushaka icyubahiro byaba bisa nko gukora ubusa. Nta na kimwe muri ibyo cyaduha umunezero tubaye tudafite ubuzima bwiza. Ku bw'ibyo, ni icyaha gikabije gukoresha nabi ubuzima bwiza Imana yaduhaye. Bene uko kubukoresha nabi bituma imibiri yacu ihinduka iminyantege nke, tugahora tutagira icyo tugeraho, ndetse n'iyo twaba dufite amashuri angana iki. Icyakora, buri wese afite amahirwe ku rugero runaka yo guhitamo kuba icyo ashaka kuba cyo. Twahawe amahirwe amwe rukumbi mu buzima, kandi buri wese akwiriye kwibaza ati: ni buryo ki nazigama imbaraga zanjye kugira ngo zizampe inyungu iruta izindi? Ni buryo ki narushaho gukora icyahesha Imana ikuzo kandi kikagirira umumaro bagenzi banjye? Kuko ubuzima bugira agaciro gusa igihe bukoreshejwe kugira ngo ibyo bigerweho. Kwirinda ni ukureka burundu ibitwangiriza, ahubwo tugakoresha neza ibizima bitugirira neza.